Mwaramutse neza, Yesu ashimwe, Imana ihabwe icyubahiro, Yesu yamamare. Ndagira ngo uyu munsi dusengere ingo niba utarashaka ubonereho akanya nawe wisengere, ubwire Imana ngo Mana ndasenze kugira ngo umfashe ejo hanjye cyangwa se imbere, untegurire uwo tuzabana nawe umusengere kuko Uwiteka ntabwo agiye kumurema nonaha ariho, ahubwo Uwiteka azabahuze nawe asengeye. Watura ibyo ushaka, ubwira Imana ni umubyeyi. Yesu aradukunda. Reka umunsi wacu dushimire Imana kubw'ubuntu bw'uyu munsi, tugire n'icyo tubwiye Imana kubw'ingo, kubw'ubuzima bwacu, kubw'umunsi wacu, cyangwa se ku bashaka kubakirwa ingo ku munsi wacu. Ibintu nk'ibyo tubibwire Imana, tubyereke Imana, izina ry'Uwiteka rihimbazwe. Shimwa Yesu umucunguzi, shimwa Mana yamutanze, shimwa nawe Mwuka Wera wamutumenyesheje. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubonanye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubonanye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubonanye. Mana ndagushimiye, nguhaye icyubahiro, izina ryawe niryubahwe, izina ryawe nirihimbazwe. Ndagushimiye Mukiza mwiza, ndagushimiye we mbaraga zacu, we byirato byacu, we buhungiro bwacu. Ndagushimiye Kristo mwiza, ndagushimiye Mana ishobora byose, ndagushimiye El Shaddai, ndagushimiye Mana ikiranuka, Mana yera, Mana y'ububasha mu mahanga yose. Mana yo ukora ibyo gukiranuka, uramwemera Mwami. Ushimwe aya masaha, ushimwe uyu munsi, ushimwe kubw'ubuntu bw'ubuzima. Kuba duhumeka ni wowe, kuba tukiriho ni wowe, kuba tugenda ni wowe, kuba tuvuga ni wowe. Mwami ushimwe kubw'iki cyumweru cyo gusengera imiryango, cyo gusengera ingo. Ushimwe Mwami, izina ryawe rihabwe icyubahiro, izina ryawe rishyirwe hejuru, izina ryawe ryamamare. Shimwa Yesu, haleluya. Komera Yesu amashyi. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Data wa twese yubahwe, Imana ishimwe. Reka dusome ijambo riri kumfasha, twese turisengeremo. Amosi 9:11. Uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye, nica ibyuho byaryo, kandi nzasana ahasenyutse haryo, nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze kera. Amen. Reka iri jambo turyature ku munsi, n'uyu munsi nyine. Uwiteka uyu munsi turamusabye ngo yegure ihema ryacu. Buri wese agira ihema rye. Bavuze ihema rya Dawidi, ariko ushyiremo amazina yawe. Uyu munsi Uwiteka wegure ihema ryanjye, ngiye Mame Benezeri, wice ngo ryaguye, aho ryaguye hose Mwami uryegure. Aho ibyanjye byari byaraguye Mwami, aho ihema ryanjye ryari ryaragwiriye uryegure Mwami. Wice ibyuho byaho Mwami. Ibyuho byari byaraje ku ihema ryanjye, ibyuho byari byaraje mu ihema ryanjye, ibyuho byari byaratsikamiye ihema ryanjye, ibyuho byari byaratwikiriye ihema ryanjye, ubyice mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Nzasana hasenyutse haryo Mwami, usane ahari harasenyutse, usana hari harasenyutse muri njye, usana hari harasenyutse mu buzima, usana hari harasenyutse mu ngo, usana hari harasenyutse mu miryango, usana hari harasenyutse Mwami mu marangamutima, usana hari harasenyutse Yesu, ngo nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze.
Uwiteka wowe hari icyo udutekerezaho nk'uko ryahoze kera tutarabaho, wari udufite mu biganza, wari utuzi mwami, wari udusobanukiwe. Kristo ndasenze kugira ngo Kristo mwiza wongere wubake bya bindi udutekerezaho, aba ari byo bisohora bimwe wagambiriye kera. Uwiteka aba ari byo usohoza, aba ari byo ukora, aba ari byo urema, aba ari byo ushyiraho, aba ari byo wubaka. Uwo munsi n'uyu munsi Imana, gira icyo uremye kandi ugikomeze. Rema kuri uyu munsi, rema ubundi buntu, rema mwami, rema ibifatika, rema mu mwuka, rema Kristo, rema mu marangamutima, rema mu bitekerezo, rema Data wa twese, rema kubw'imiryango. Turasenze mwami, rema gitare cy'amahanga, rema Yesu, rema bya bindi wari warasizeho, rema mwami, rema hatari inzira haboneka inzira, rema mu buzima, rema amahoro, rema ubwumvikane, rema umutekano, rema ibifatika Yesu, rema mwami mu buzima bwacu, rema Kristo, rema mwami, rema mwami w'abami. Shyiraho ibitari biriho, ongera ubishyireho, ongera mwami, ushyiraho inzira hatari hari inzira, shyiraho mwami. Yesu mu ngo zacu mwami, mu ngo zacu ngo zajye bakari imbere nk'uko byahoze. Ubaka ingo zacu Yesu, ingo mu gihe ngiki mwami, abasiribateri bifuza ingo, ongera wubaka ingo. Abari bafite ingo, ongera wubaka ingo, wongera uzubake, ongera wica ibyuho, ongera wica ibyuho ku ngo, mu ngo mwami, mu bagabo wica ibyuho, mu bagore wica ibyuho, mu bana wica ibyuho. Yesu wica ibyuho byari byaramezemo, wica ibyuho byari byarivanzemo, wica ibyuho byari byaratwikiriye, wica ibyuho byari byarafashe mpiri, wica ibyuho Yesu, wica ibyuho Mesiya, wica ibyuho Mukiza mwiza, wica ibyuho mwami w'abami, wica ibyuho. Haleluya. Wica ibyuho icyo ari cyo cyose, wice mwami Yesu ibitari mu mugambi wawe, ibyateye mu bana, ibyateye mu bagabo, ibyateye mu bagore, ibyateye mu basore, ibyateye mu gihe nk'iki mu miryango yacu, ibyari byariroshyemo, ibyari byaramezemo, ibyari byariteyemo bitagomba kubamo, ibyo byose ubivanemo, ibyo byose ubyice Yesu, kuko umuntu yicira imbuto yateye akavanamo ibyatsi bitari byo, aba ariko natwe twicira ibyuho, aba ariko natwe usohoramo ibyuho, aba ariko natwe mwami udukingira ibyuho, ubirandure bisohokemo burundu, bitabwe mu muriro ubutazagaruka. Yesu, gahunda z'ibyuho zipfe, uzice. Aferi z'ibyuho uzice. Yesu Kristo, abamezaga ibyuho mu mahema yacu bipfe mu izina rya Yesu, turakwinginze mu miryango yacu, gahunda z'ibyuho zipfe, ibyari byaramezeho ku mahema y'imiryango ibyo byose biveho mwami, ibyari byarahateye bigatera amahema y'imiryango yacu mwami. Haleluya. Asante Kristo, asante Papa. Uwo munsi n'uyu munsi mwami, ihema ryacu ryeguke Yesu, wica ibyuho byabyo kandi usa n'ahasenyutse haryo. Ubaka amarangamutima yapfuye yubake, ongera uyubake yubakike, ongera ushyireho bibeho, ongera Yesu, ongera wubake abasenywe n'imiryango, basenywe n'ibihe, basenywe n'impamvu runaka, basenywe Yesu, ubaka muri twe, ubaka mu imibiri yasenyutse nayo wongera uyubake, ubaka mwami imibiri yacu, ubaka Yesu kwizera, ubaka mu marangamutima, ubaka Yesu, ubaka mu miryango, ubaka agakiza, ubaka kwizera Imana. Bantu bubake kuri wowe Yesu, bakwiringire uko Uwiteka tukwizeye. Haleluya. Mukunda bagukunda kandi abagushakana umwete barakubona.
umwete wacu si uw'ubusa kuri wowe mwami. Uyu ni umunsi wa kane mwami, uyu munsi twazanye ingo, uyu munsi twahagurukanye ingo, uyu munsi twazizamuye. Satani yahagurukiye ingo, ariko mwami ica ibyo byuho. Abazimu bahagurukiye ingo, ica ibyo byuho. Abadayimoni bahagurukiye ingo, ica ibyo byuho. Karande zahagurukiye ingo, ica ibyo byuho. Abantu bahagurukiye ingo, ica ibyo byuho. Amategeko yahagurukiye gusenya ingo mu bihugu, ica ibyo byuho. Yesu, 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 haguruka mwami. Ubujiji bwagwiriye mu rugo, abantu ntibisobanukirwa bari bo muri Yesu Kristo. Mwami Yesu, kudasoma ijambo, kudashaka Imana, bigatuma ibintu bipfa, bigatuma ibyuho biza, bigatuma amahema asenyuka. Ibyo byose bipfe mu izina rya Yesu, bivemo. Ahubwo duhagarare ku ijambo ryawe Mana, turebe icyo ijambo ryawe rivuga, dukore icyo ijambo ryawe rivuga kubw'icyubahiro. Mana, nkuramburiye amaboko, ndagushimiye kumva gusenga. Ndagushimiye uyu munsi uganze, umuntu wese wasenze wumve gusenga kwe. Uwiteka Nyiringabo, Uwiteka Mwami w'abami, ushyirwe hejuru, ushyirwe hejuru mu ngo, ushyirwe hejuru mu bagore, ushyirwe hejuru mu bagabo, ushyirwe hejuru mu bana, ushyirwe hejuru kuri buri wese, mu basiribateri, ushyirwe hejuru Mwami, ushyirwe hejuru kuri uku gusenga. Icyubahiro cyawe kigaruke mu miryango, icyubahiro cyawe kigaruke mu ngo, icyubahiro cyawe kigaruke mu bagore, icyubahiro cyawe kigaruke mu bagabo, icyubahiro cyawe kigaruke mu bana, icyubahiro cyawe kigaruke mu buzima bwacu, icyubahiro cyawe kigaruke Mana. Utwigishe. Hari n'igihe n'abigisha baza bakatwigisha, ariko we hari icyo ugambiriye ko tumenya, hari icyo ushaka ko tumenya Mwami. Utujijure, twe kuba injiji kandi twarakumenye Yesu, tujijuke kubw'imbaraga z'umwuka wera. Ndagushima Mwami, shimwa Yesu Umucunguzi. Yesu ni wubahwe. Uyu munsi ubuntu bwawe buganze, haleluya, bureme bwica ibyuho kuri uyu munsi. Ikintu cyose kitava ku mwuka w'Imana kiveho, ahubwo dushorerwe n'imbabazi n'ubuntu bwawe. Urakoze Mwami, amen. Shimwa Kristo, ubahwa, ganza, tegeka, byose birakumvira, amen. Imana ishimwe. Umunsi mwiza. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer.